kigaragara mu nyubako, cyose kigomba kubanza kugaragara. Kugira ngo umuntu yemererwe kubaka, hagomba kuba hagaragaramo inzira z'abafite ubumuga. Ku bijyaniranye n'isoko rinini rya kijyambere riri hano Musanze, ryubatswe inzira y'abafite ubumuga igashyirwamo, ariko ikaba inyerera. Twarabibonye, nabo twarabahamagaye tubiganiraho. Muri gahunda ihari ko batari bagakoze ihererekanya rya burundu, handover ya nyuma, batwemereraga ko rwiyemezamirimo bagiye gukora ku buryo bamusaba kuba basubira muri ziriya nzira, kuko hari amakaro anyerera. Turifuza ko hajyamo andi makaro ashobora gufasha, cyangwa ubundi buryo bwakorwa ku buryo hariya hanyerera hakosoka. Ku nyubako rero z'akarere ka Musanze, iyi nyubako imaze igihe, imaze imyaka myinshi. Muri gahunda dufite mu karere, ubu twamaze gukora inyigo y'akarere, ndetse turimo turashaka ko twabona amafaranga. Iyi nyubako mubona aha ngaha iri no mu gice cy'inyubako z'amahoteli, muri bwa buryo bwo gufatanya na ba rwiyemezamirimo bashobora gushora imari zabo. Twari twatekereje ko inyubako nk'akarere twayitanga, tukayiha ba rwiyemezamirimo, bakaba bashobora kuhubaka inyubako zijyaniranye n'ubucuruzi, twebwe akarere kakimukira ahandi hantu tujye kubaka, ko turateganya kubaka akarere gashya. Byaremejwe, nyobozi yarabyemeje, twabishyize mu nama njyanama irabyemeza, ingengo y'imari izagendaho yaremejwe, igishushanyo mbonera cyarabonetse, cyari gisigaye no gushaka amafaranga. Nako ubwako twagashyize ku isoko. Turimo dutegereje abashobora gushora imari bakagura kugira ngo hubakwe za nzu zijyanye n'ubucuruzi. Ariko no mu gihe bitarakorwa, twateganije ko dushobora gufata amafaranga, tukayoboka amabanki bakaduha amafaranga kugira ngo twubake akarere gashya kajyanye n'igihe, kuko aka karere kari kamaze igihe nk'uko mukabona. Muri ibyo rero byose, mu nyigo zateguwe harimo n'inzira z'abafite ubumuga, kuko byari ngombwa ku buryo buri biro yose izaba iri mu karere, ufite ubumuga wese ufite uko akenera kuhagera, icyo gihe azaba afite uburenganzira bwo kuba yahagera. Ni ngombwa rero, ni gahunda dufite, ubukangurambaga twakoze mu bikorera, nta muntu n'umwe uzongera kubaka inyubako muri aka karere, inyubako idashobora gufasha ufite ubumuga kuba yagera aho yifuza kugera, kubera ko nabo bagomba guhabwa serivisi nk'uko bikwiye.